Nawe uratebutse noneho da. Ndatebutse, nagira ngo ntibuke tudutaha, ntabwo numva ko nagenda ngo witahane kandi umukobwa amaze kwira. Sha, ndumva nanananiwe pe, ndarushye. Kari akazi, ariko chérie, urabona ko uruzu utari rwiza kuruta mwo bari. Sha, umva, ni heza pe. Ubundi ikindi cyo bavuga, ifaranga. Ifaranga sha. Iyi ni iki ifaranga rikora. Ubwo se ariko bino bitebe, izi ntebe ntabwo zihabereye, bakeneye izindi ntebe pe, ndabeshye shu? Yego se. Bakeneye izindi ntebe, ni uko bakeneye izindi ntebe nini, ziriya nyine ziraza zigera nkanga, kubera ko urareba ino salon yabo, ukareba ino ntabwo bingana pe. Abakiriya bazazigura. Reka, agiye kuyora, undi yagiye hariya mbanze ko amafaranga agiye kuyora. Uzi ko no kugira ngo wubake ino nzu niho n'ubundi yari avuye. Ndakongera njya nicara nkibaza, natwe koko tuzubaka inzu nk'iyi ngiyi, chérie? Cyane rwose. Oya, uzi ikintu uzakora wowe mu buzima bwawe? Uzankundira ukwiye. Ibyo nawe urabizi, si ibyo urinda kuntoza. Nunkundira ukwiye n'amafaranga Umva. azaza aziramo. Sha. Kandi sinkubeshye. Reka nkubwire, njyewe niyo twakena, niyo twabaho mu buzima bumeze gute, ntabwo nzananirwa kugukunda. Ngo? Reka, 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 reka. Ntubizi se? Sezeranye, gira ikintu usezeranye mu nzu ya boss. Reka, reka, reka. Humura. Ah, aruza. Oya, umva, twumvikane. Sonda arimo arapanga ibyo mu gikoni ngo mama. Sundi se sundi, ibyo bya sundi ahangaha biri gukora. Reka nkubwire, aha ni mu rugo rw'abandi. Umva, hari amagambo tuba tutagomba gukoresha turi mu rugo rw'abandi. Uburyo Wabibwirwa nawe utakubwira ko ngukunda. Abakire. Nubwo twaba turi hehe, nubwo turi kwa muganga cyangwa muri prison, I love you. Oh. Uraseka. Oya, wowe ikintu cya mbere ni uko nkunda ako se. Ahubwo we nje nihuta ngo dutahe, ariko boss tugenda ushamagara ngo mushiki we wa mama, uramwibuka, w'inzobe muremure, yampamagaye ngo aze ngabasigaranye ngo na Chris, ngo mu gihe madamu we ataraza. Yampamagaye kuri telefone, nabyumvishe. None se ahubwo Sundi yaca na Chris barisigarana hano mu gihe ataraza? Barisigarana nyine se? Muri bariya bose hari umwana uhari? Nta Kubera? mwana urimo. Ibaze rero turize ngo turagenda ataraza, ngo tumurike ibintu tumaze gupanga mu nzu, abajura abahemukiye vuba, ntibazi ukuntu imiterere yabo, abajura bakaba binazemo barabibye. Njye rero ibyo nibyo mpfa n'abakire. Ubundi urugabo rungana kuriya ngo ni Chris, uriya ni umwana utabasha gushyira ibintu kuri gahunda. Ari kumwe na boss. Ah, Saba imbabazi kubw'ijambo uvuze. Reka, reka, nawe ukunda gucinya Oya, inkuru. Ubu se ubona urya agafiriti, ukarya ukavuga supu, wa mushenzi we, uzi inyongoro wagasopa. Ariko sha, ni nabyo. Uribukana bandukuye shushu? Nendaga gupfa, nari narahorose, ariko None uratangiye ngo Ariko chérie, reka ugakunda gucinya inkoro. Reka nkwereke. Eh. Kubera ibintu Imana yagiye gukorera kuri uyu mubosi, igacisha do. Ego, rimwe, cyubahiro Mana. Kabiri, fata icyubahiro Mana. Gatatu, icyubahiro Mana. Chérie, ubwe ubundi wowe, ubundi iyo turi kumwe, ni ukuri sinkubeshye, ahubwo ko mama ngo bangonze ndi kwihuta ngira ngo nze nkubone, ni ukuri kw'Imana. None se tekereza ubu nako mvuye i Kanombe, untwaye nte? Yashatse ugenda gake. Oya, Ugenda humura. neza. Si ubaza, ariko upfuye Oya, nta n'akana. Niyo napfa, roho yanjye yonyine muzabumana. Ererererere, roho. Eh. Nta n'akana usigaye nibura ngo njye nkareba mvuge ati uyu mwana arasa na chéri wanjye bisaba. Eh? Sishuka, mbona uri gutekereza cyane. Ndi gutekereza ukuntu tugiye gusiga urugo rw'abandi, ariko se ubundi kari nayo yose, umugore aritora agasigurwa akagenda burundu. Uzi ko n'umugabo buriya atazi aho ari utavuga? Ese mpamvu bahamagaye mushiki we? Ngo nibyo bigezweho. Ahubwo urajya uvuga makeya, utazadufungira amatara Oya, n'amazi. Umva, igihe turumvikana. Eh, uretse aka gasimba sha. Kangura shushu, warongoyeho n'umubiri gakubitwa intoki, ni ukwira runyishe. Umva shushu, mba ugende urebe Sundi asa dutahe, ndakwinginze, amasaha yagiye. Uyu munsi ndi yoze ndi. Sha, uranyoze. Ngaho ugenda ubwire Sundi. Icyo ngukundira. Yewe bébé. Sundi, Sundi. Muri mu gikari ubwo ntikimo kiragira wenda y'amasahani. Ahubwo se ya masahani bamenye ibinuzo byayo yabitaye cyangwa yabizanye? Sundi. Oya, ngiye kuza ko hari utuntu nari mbanje gukora, ntabwo turi butinde. Nyine nk'uko nabikubwiye, twarimutse, twimukiye muri ya nzu iri harya ruguru. Oya, ntabwo ari ruguru yo hariya, urabizi yuko twakodeshaga, ariko twimukiye ruguru mu ntuza mu izindiro hejuru. Yego yego. Oya, ya motari nta kibazo, niyo yagusiga, ngewe ndumva wageze hafi. Wageze hafi, ni hafi yaho handi nakurangiraga kuri cya cyapa, ni hafi yaho, nta kibazo. Oya, icyayi wegira ikibazo, nubwo nahasigaye njye n'umukozi se aba yabikurikiranye, ntabwo ajya anyicisha inzara nawe. Reka ngerageze nihute nkoresha iminota mike, ndaje. Shanga waratinze, ntabwo ukumbuye, wari waratwanze. Oya, ntabwo nari narabanze muhungu wanjye, ahubwo ni akazi kenshi nagize. Nari naragukumbuye. Yego. Nanjye nari maze iminsi mbakumbuye, ariko nkagenda gutya ngo ahugirwa mu mirimo myinshi simbashe kuba nabageraho. Nizere ko wambabariye. Nakubabariye kubera ko nakubonye. Yego. Ariko utaraza ntabwo nari nakubabariye. Yego. Hari akantu nakuzaniye rero mbabarira. Ndakubabariye. Urakoze mwana wanjye, muhungu wanjye. Yego. Ugomba kumbabarira rega. Ntabwo ujya wumva bavuga ngo utagira nyirasenge arisenga. Biba muri Bibiliya, bibahe. Oya, ni umugani w'ikinyarwanda numva bavuga abanyarwanda. Ndabimenye nabyo. Mama se ari he ko ntamubonye? Mama ntabwo mbizi, yagiye uyu munsi ni uwa kabiri. Ntabwo uzi aho yagiye? Ejo rero papa wanyu niwe wampamagaye arambwira ngo ngomba kuza hano. Aba abizi ko mukumbuye cyane rwose. Aha ngaha rero twimukiye. Ni aha ngaha mwimukiye na mama adahari? Ese ntibyabagoye? Ya, ntabwo byatugoye cyane, ariko twafashijwe na mubyara wa mama, ari we mugore wa shoferi wacu. Yego, niwe waje kubafasha. Nibo badufashije, ariko nta nubwo byari bigoranye. Na cyane ko hatari kure cyane yaho mwari muri. Yego, ni hafi. Ni karibu, harakinguye. Mwiriwe. Yego, mwiriwe. Mwiriwe neza. Mama. Karama. Neza. Neza uteze. Neza neza. Amakuru yanyu. Amakuru ni meza. Namwe umushyitsi se yaje ryari? Yaje kare. Ese wazanywe n'ubuhoro? Wazanywe n'amahoro. Nyine nuko impamvu mba nkubajije, nyine nuko nyine uba waje utavuze, ubona nzi ko uri buze. Nanjye ejo rero papa Chris niwe wampamagaye arambwira ngo ngomba kuza. Ndavuga nti reka nze mbasure, naye nanabakumbuye mwese. Nuko akakubwira ngo uze nawe ukaza tutavuganye. Hari icyo bitwaye se cyangwa ubwo birakubabaje? Oya, ntabwo bimbabaje. Nyine urumva ntabwo biba ari ngombwa, ntabwo yabura kubitekerezaho. Ehe, naje rero kandi ndamara iminsi kuko nanjye nari mbakumbuye cyane. Uramara iminsi? Ndamara iminsi nyine. Ikibazo. Nari mukumbuye. Nari umukumbuye. Si wamubonye se? Yego. Ese ntabwo wari unkumbuye? Nari mukumbuye nawe. Kuzaniye n'akantu mu kanya ndakaguha. Yego mama. Nuko rero papa wawe abageze gutya ati twimuke. Ndabona n'inzu twakanze nkubwire ndabona ari heza, niba ari uko wenda ibintu byahindutse, intebe, amarido, amarange. Kugira ngo si za ntebe zanyu ahubwo zarahindutse. Yabaye byiza ni ukuri. Ariko n'iri rangi ni ryiza. Nanjye naraziteruye. Ni wowe waziteruye? Oya, na shoferi. Nanjye narateruraga. Ngeze ngo bamvuneye umwana, ndabona harabaye heza pe. Yatwaraga imifariso yonyine, yatwaraga utwuma two kwigamo gusa yashobora intebe. Ni imodoka yazuzanaga ko tutanazipakiraga. Nayo ishobora amajije gukura. Samaze kuba umusore se? Amajije kuba umusore. Ndabona ari heza ni ukuri. Noneho ndabona turi ahantu heza. Hanagutse ariko none hanini, ni hanini, salo nini. Kiri tugende se tujye kuvugana. Mwese mugenda. Shangaza zigumire hano na. Tugende tuvugane. Igikapu cya mama. Tugende tuvugane. Ubusuzugura gusa. Mwari mumeze neza ariko? Twari tumeze neza nyine. Yego. Nanjye nitwa Bisaba. Ndi umushoferi. Mwara musaza wawe na madamu we. Yego. Okay, ndumva imiryango yarateye imbere. Nta kibazo, nta kibazo. Bo nanjye ubwo ndagiye ntwaye imodoka y'irara. Yego, ubwo hari tuzasubira nta kibazo kuva uri hano. Numvise ko uzamara hano n'igihe. Ngo nta kibazo. Bari nakoze. Sawa, ibihe byiza. Yego. Yego papa Chris. Urumuri rwa telefone rwavuyemo ubwo yari umfashe irabara sinamenya ko wamfashe. Ni cyo gipangu nyine duturanye, ntuzi ko inkoko se inkoko nibyo biryo byabo sha byihorere. Zireba zimena amatwi, zazimena amatwi ziba zibika, ariko nta igihe amara icyumweru bahora basuka bamena abantu. Amagufwa n'ibiki n'ibiki nibyo biranga ingarane zabo. Papa Chris. Sha bose baraho bameze neza, nta kibazo pe, nta gikuba. Muri make tumeze neza. Wese umeze mute aho ngaho? Inyama n'amafi biri kuboneka. Abantu muri Burayi sha mumeze neza, ariko ibyo ngibyo nawe. Akazi ko narumvise ngo kaba ari kenshi cyane, byo no kwihangana, akazi ko kaba gahari pe. Ndakumva ntaribi. Oya ndi kukumva, ntabwo zituma utambwira, urambwira kubika se zatuma utavuga. Mbwira ntari bindi kukumva. Uriya mudamu wamesaga iwawe se? Harya bura nta telefone agira? Ato. Oya ibyo biroroshye, ibyo biroroshye se ntubizi. Tata mba nzifite isaha n'isaha, nagenda nkamureba ko niwe ndahazi, nagenda nkamureba nkamugwa mukavugana. Ubwo ibyo ni ibintu ubwo ndavuga ngo urangwe, ntabwo ngoye, Rwose nkimubona ndahita muguha muravugana. Ngiye kuba ndi mu rugo iminota nk'itatu gusa, itatu. N'ubundi ngiye kwerekeza ziriya nzira, ndahita mureba rwose. Oya, ndamuguha muvugana uko ushaka, nta nubwo ndi mwaka telefone mutaravugana kuri video. Umva ntacyo kajyemo wowe nugira ikibazo kajyemo, ntarebe kageremo, ndumva wagira ngo uranatwaye ahari uri mu modoka ariko. Oya wowe nugira ikibazo jya menya ngo ubu none aha ngaha n'ubu mubonye nahita muguha. Uboya okay, ubwo n'amasaha y'ikigoroba ndamuguha nta kibazo, muvugane murebana, ntugire ikibazo, ntugire impungenge kabisa, winigure. Si mama Chris na shangazi batangiye gupfa iki? Cyane nabyo ntabwo bizoroha pe. Sinabona ko abo bantu bazaba. Si uko ko babaye iki, batewe n'ibiki? Mana none uwo baricanye pe.